Hi guys, mumeze mute, mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana cyane n'umuryango wanjye tumeze neza. Kristo aracyakomeje kuturinda, Kristo aracyakomeje kutwitaho, nizere ko umeze neza, nizere ko umwami w'abami akomeje kubarinda. Nshimira cyane abantu mwese mwakoze subscribe ndetse nawe ugiye kwikora uyu munsi. Imana iguhe umugisha mwinshi kubwo kunshyigikira. Ubu rero mbese nabyita vlog, mbese ni nko kugera tuvuye mu rugo mu mugoroba tugiye ku isoko, ariko ndi gutekereza ko tugeze ku isoko nshobora kureba ukuntu nasigara, ubundi nkabaha story nshaka kubaha nkuko mubibona kuri title. So rero tugende no tugera ahantu magara, ubundi mbahe story. Hi guys, hi guys. Ukuntu nabuze ukuntu bavugisha pe. Hi guys, mumeze mute, mumeze neza, nanjye meze neza ndashima Imana cyane n'umuryango wanjye tumeze bien. Kristo aracyakomeje kuturinda, Kristo aracyakomeje kutwitaho. Ntimwite rero ku kuntu meze nk'umuntu ubyutse, numvaga mbakumbuye, numvaga mbaturanyeho, ariko nanjye ntabwo ariyo mahitamo yanjye, ntago mbizi niba ariko mbihitamo cyangwa ari ntago mbizi, ariko you guys nari mbakumbuye cyane, ariko ndabona hano hantu hatari kubona neza kanicara hariya hirya. So you guys, nari ndi kubabwira numvaga mbakumbuye cyane pe. So kambabwire, mu minsi yashize nafashe vlog y'iminsi hafi itatu yose, harimo vlog yo kujyana namwe kwa muganga, harimo vlog y'ibiki n'ibiki, mana yanjye. Mugani nsigaye narabyise ngo ni imvune z'abahanzi. Iyo vlog ndayeditinga mfite ibitotsi, birangira nyihumbye, birangira ntaya prodense. So rero niyo mpamvu uyu munsi niriwe mvuga turi buganire, uyu munsi turi ku itariki mirongo itatu n'imwe z'ukwa cumi. Niwo munsi twagiriyeho, twakozeho dote, murumva. So rero numvaga uyu munsi turi buganire erererererere, ariko namwe murabizi abantu baciye mu bihe ndimo, n'abantu mubirimo murabizi, hari igihe umuntu apanga ikintu ko nari bugikore uwo munsi, ukuntu umunsi bumugendekere, ntumugendekere nk'uko yawutekerezaga. Sasa rero mukanya rwose ubungubu ndi muri parikingi yo ku isoko Norbert. So rero ndavuze turi kuva mu rugo, ndavuga why not, ntaza kubera yuko umukunzi wanjye n'ubundi hanze harakonje, kubera ko n'ubundi yaraje nako twari tuzanye, musaba ko njye nasigara mu modoka ubundi tukavuganaho kantu gatoya. Ikindi n'ubundi hari abantu benshi bakunda kuyandikira bambaza utuntu dutandukanye ku bintu bijyanye n'ubukwe, ibiki n'ibiki, wumva nyine ni ikiganiro cyaba cyiza nkikoze ndi tayari nkababwira, tukaganira nyine bitewe n'ibitekerezo mfite, tugasangira. Ubwo rero n'ubundi biri mu mipango yanjye you guys, ni ikibazo nyine cyo kuba ntabwo nubwo ari ikibazo, reka no kucyita ikibazo, ariko ni situasiyo ndimo itari kunyemerera kubaha videwo za buri munsi, ariko ndabyifuza. Ubwo rero
akantu rero nashaka kubabwira nashaka kubahaho story rwose pe nav the number barindare nya prodent akantu nashaka kubahaho story nimwite kukuntu njagara efite akavuyo ntimubyiteho ibyo ntimubirebe ikintu nshaka kubahaho story nashaka kubabwira aga story gato muri ibi bihe ndimo uburyo nifata habyuka nkiri ku buriri nkashaka ikintu cyo kurya nkashaka ikintu narya nyine urumva kubera ko murabizi ukuntu iyo umuntu ari mu bihe nk'ibi ngibi agira inzara nyinshi sasa rero njye ndabyuka nkumva mu bitekerezo byanjye nkumva ndi kwibona ndi kurya nk'ibintu runaka icyo gihe mpitambyuka direct nkajya kubiteka reka mbanze ibindi byose nasariye muri iyi minsi byo reka ndeke kubivugaho aka kanya nzagenda mbacishirizamo reka mbabwire ku kintu cyitwa amandazi ibwo nyuma iyi story ni inyisoza ndaza kubabwira ku by'amanda nako ndaza ubwo ndasoza mubonye impamvu nyine ngiye kuvuga ku mandazi sibyo ya ikindi murabona inyuguti ziri hari inyuma nizo twakoresheje muri gender reveal ya ndacyazikunze zarananiye kuzijugunya mw'abantu mwe ni ukuri kose aho ngiye hose ndazigendana mbese ndi mu rukundo nazo muzihanganiye muri kuzibona hari inyuma reka twivugire ku kintu cyitwa amandazi rimwe ubundi amandazi ntabwo nayakundaga cyane ngo numve ndasaze nyine oya kuko rwose ndi mu mubare w'abantu bakunda baryaga mbere nkugiye ngo niko nkiri baryaga ibintu bike bishoboka ntabwo nari wa muntu urya ibintu byinshi nyine ngo usange ngo ndi mu bandi ngo akabandi bariye nanjye ndakariye oya nari umuntu utoranya cyane bikabije amandazi rero ntabwo yari ari mu bintu nakundaga sasa rero umunsi umwe umushuti wacu umushuti wanjye witwa mama Giana yaje kuduha ikumpa amandazi mu kuduha yaje kumpa amandazi amaye amandazi ndayakunda araryoha amandazi ahubwo azamubwira akatwigisha ukuntu yakora noneho simwumva ko aryoheye rimwe yaranshiranye haciyeho nk'icyumweru yarashize nyine hagati mu ijoro ndabyuka numva ndashaka ayo mandazi n'amata y'inshyushyu nkumva ndayashaka nkumva nta kintu cyashoboka ntayabonye ndihangana nihagararaho buracya mu gitondo kare mpamagara umushuti wanjye numva we nari nzi amandazi nshaka ariko nkavuga ndamukura urumva ni umumama ufite n'ababebe afite abana babiri nkumva kandi yari umunsi w'akazi nkumva kumbwira ngo ndashaka amandazi yawe nkumva nanone kandi ari bugire mbese nkumva nyine just murabyumva nko kugorana nishyize umwanya wenyine wo kumva ko mushyizeho kondisiyo z'uko nkeneye amandazi kandi ari amandazi yiwe nshaka gusa nkumva naba ndi kumugora ikintu rero nakoze nabuze reka mpamagara umushuti wanjye uba muri main noneho mubaze kuko mbizi ko azi kuyakora anyigishe nyine anyigishe guteka ayo mandazi noneho ikindi kandi urumva ntabwo we yari yarayariyeho ngo amenye ngo ayo mandazi nshaka ngo ni ayahe uw'abandi ndahamagaye rwose aranyitaba muzi ukuntu nari meze nari mfite agahinda ka kandi ururimi rutava mu kanwa ndamuvugishije ndambwira amahwi ndashaka ngo unyigishe gukora amandazi pe nzi utuntu tutari twinshi ariko hari utuntu nzi two guteka ariko amandazi rwose wapi nibaze nawe umuntu uzi gukora crepe ariko nkahava naratekerezaga ko amandazi ntayashobora mahwi turavuganye arambwira ati rero
rwose rwose amandazi n'uyakora urajya gusoza kuyateka utakiyashaka numva ibyo byo birumvikana mpamagara undi mushuti witwa Anne Anne ntabwo nari ndi circle ajya ateka amandazi ariko numvaga ko yambonera nk'ahantu cyangwa yandusha nk'ahantu wenda baba bayacuruza Anne turavuganye ndamubajije se wandangiye ahantu nakura umuntu wanywera amandazi kandi byihuse ibintu nk'ibyo aramakanira muri kumva ko ndi kuguma nkwepa mama Jana kumuhamagara ndangije ubwo ndavugishije umukunzi wanjye Jerry amaze no kujya we mu kazi ako yari yagiye azi icyo kibazo ariko nyine nari ntaramusobanurira yuko kiri nyine numva ko ari cyo kintu cyonyine nabasha kurya akambwira ati se basi nkurebera akagati ko muri Texas Roadhouse atirika aka ka kagati nari nabasaranye ngo ndagakunda ngo ibiki n'ibiki ubu ngubu rwose ntago kakiza kuri liste y'ibintu nshaka bya mbere mba ndamuvugishije urumva kuko yari azi ikibazo mfite nawe nakoraga kuri telefone akata yitaba vuba vuba ndamuvugisha ndamubwira tuzi n'ikindi amandazi yabaye amandazi byananiye kugira n'ikindi kintu nshya ndi kumva n'umutima byanze kandi murumva niko iminota iri kwendishira niko ndi no kugira inzara of course arambwira ati rero bwira mama Jana ambwira n'undi mu mama ati wareba ukabasaba bakagutekera amandazi ndamubwira ni ukugorana mwereka ukuntu ari ukugorana kandi ni inshuti zacu pe ni n'abantu baba bambabaye nta nubwo ko ari ukubagora okay wenda ushobora kuba ugoye umuntu kumukura mu kazi ariko rwose ni abantu banyumva vuba ni abantu baba bari hafi yanjye cyane sha biranga ko muhamagara umve ngo mama Jana nagiye kumuhamagara ahubwo mubaza ko yihandusha umuntu uteka amandazi arambwira ati rero wowe deja yari yageze no mu kazi arambwira rero wowe avugisha umumama ngo wowe avugisha umumama uyakora ujye uteka ibintu bitandukanye kuko hari abanyafurika bateka ibintu bitandukanye ya bigiye bitandukanye ushobora kugira pari hari nk'abantu baje muri gender reveal yacu bakunda ibiryo byari bihari abo ngabo rwose tuzabashakira nimero z'umuntu wari wadutekeye nyine hari abantu uwo nk'uwo nguwo namumenye nyuma nyine yuko ibyo bihimbaho murumva bimaze igihe byarambayeho sasa rero amajyana mpamagara uwo muntu aramubwira rero bisaba ko uba wambwiye ko uyakeneye hakiri kare nkayakora sinzi ukuntu yamusobanurira ariko nimba ari iminsi ibiri nimba ari umunsi umwe ubivuga ko uyashaka nibaze namwe kandi murabizi ibintu by'abantu turi mu gihe kimwe umwanya umwe wumva ushaka ikintu undi mwanya ukumva ntacyo ushaka njyewe biranshanga kabisa njyewe hariho n'igihe njye ngira ngo ni ukukabya okay na kubera ko ubu bindiho mpita niyumva nyine ukuntu umuntu aba ameze ya noneho si birangiye amandazi sabuze ahantu turi buyakure majyane ndagufasha iki ikintu yakoze nawe yavuye mu kazi kare arangije anywera amandazi you guys bayazanye mu ijoro hari hanaguye n'imvura baritanga aragenda ava mu kazi aragenda anywera amandazi ayazana ari menshi imana ibahe umugisha papa Jana na mama Jana imana ibahe umugisha sasa rero impamvu navuze ku mandazi murumva ayo mandazi amaze igihe haciyeho igihe ni mbere ya gender reveal ni haciyeho igihe kabisa ibyo bimbayeho sasa rero amandazi nongeye kubyuka one day nyashaka ubu ndongeye ambwira mama Gigi ati ndashaka irindazi ryawe ndavuga ati ahantu iki gihugu cyaba kinani kuko nzi yuko abantu benshi ibintu hano barabyikorera pe haba imisatsi usanga abantu benshi bayikorera haba inzara usanga abantu benshi babyikorera haba ibyo kurya usanga umuntu agerageza kwiga akareba YouTube akareba he
akiga ibintu akabyikorera yibaza Solange amandazi akunanide ndavuga ati reka ntihangane muvugisha ndamuvugisha ndamubaza mubaza se mfite ndamubwira rero mfite ibi nibi mu rugo ese muri ibyo bintu mfite hari ikintu uri kumva kiburamo ku buryo nakigura muri mu isoko noneho nkazakora nyine amandazi nazayikorera nkazajya nikorera amandazi arabimubwiye ibyo mfite ambwiramo nk'utuntu nkatungaye harimo secret vanilla kandi musiko secret vanilla utayifite warapa ironji ugashyira mu kintu ukabikagira umuhumuro mwiza ambwira utuntu nka tubiri cyangwa dutatu ama message tugiye mu isoko nzi uko ndi butugure ndumva twaratwibagiwe kuko urumva ntago twa turi mu bintu nyine natekezaga cyane ubwo murumva ko icyo gihe twangutwo ntago natwo natuguze ejo bundi ndabyuka numva nucatse irindazi rimbane n'indazi ariko sinzimba mwebwe muyita amandazi ndaje mbereke ariko sinzimba muyita amandazi banza ari amabenye I don't know mfata bya bindi mfite mita mfata bya bikoresho mfite mu rugo ntashizemo nibyo yambyi ibyo yambyiye bindi nagura mita mfata bya bikoresho mfite ngiye mu rugo ndangije ndumva na ari brebab farine amagi amata ibyo nari mfite ibyo nakoresheje amata umwanya wa sikre vanilla ndapiramo akaronji igishishwa cy'ironji dukeya ikindi ni iki ya of course n'amavuta n'iki kindi guess what iri ndazi ndarikora ndikoze boss wanjye n'umushuti wiwe bari bari kumwe baravuga bati ni gutya ndavuga haha karabaye nshinze restora muri Dallas impamvu rero ndi kuvuga ku mandazi cyane ayo arashira ubu rero namafite agashyushyu ukumva nuko wenda ari njye watanze lift uyu munsi sibyo naje ntari kubirya ariko ubundi ari kugera hano nabimaze nari nabizanye ngo mbirye rero ngiye kujya kubirya kubera ukuntu murabizi ukuntu umuntu aba agira inzara buri kanya ndavuga nti reka mbahe iyo story y'amandazi none iri ndazi ubu aka kanya ndarifite hano ngiye kubereka ukuntu nakoze andi mandazi ameze neza ubu nta kibazo cy'inzara y'amandazi ahubwo ubu ngubu ngiye kugeraho nyahage njye ku bindi ibindi byo nasariye byo sinababwira ubu aka kanya mwanseka we nzajya mbabwira ikintu navuye kuko bigira igihe nk'abantu muri Kigali muburiya nkabona nk'umuntu unzanira yogati y'inyange namushimira namusingiza pe ubu rero ari ngiye kubereka amandazi ubare mu ndebere dore ngaye nayagendanye ngewe sinkina no nk'abantu araryoshye waba ushaka iryisatuye ngiri wari wani bishoboke ko iwanyu mwenda muyita amabenye ntabwo mbizi ariko kuri njyewe na mandazi kambereka imbere ni ukuri pe mbabwije ukuri njyewe ni njyewe mutetsi wa mbere murayabona ya ngayo nguko inkuru y'amandazi nuko yaje nuko nanjye byaje naherukaga amandazi kumva nayasariye kera pe kera cyane rero ngira inama abantu muzabyige namwe ntibigoye ibintu byo gutanga amafaranga ngo ku mandazi kandi bakwigurira ibikoresho
ukayakora ndi umuhamya w'uko bishoboka ko wayakora ntabwo wabasha gukora crepe ngo irinda ziri kunanira murabona ko meze neza none inda ziraryoshye so you guys naho inkuru rero irangiriye inkuru y'amandazi irangiriye naho inkuru y'amandazi irangiriye mpamvu ntari kuzamura aha muri kubona ko hari kunyongerera urumuri mukambona niyo mpamvu ntari kure kuhazamura inshuti zanjye amandazi nuko araryoshye ku bwanjye nakabahayeho ako mwihangane ubu umuntu sanje banjye uri irinze rininga ku bantu mwari muri kumbaza kuko nabyibushye nyine ndarya nsigaye ndya ibiro nsigaye mpima ubwa mbere nanjye kuva navuka ndi kubipima so you guys ndabakunda cyane imana ikomeze kubarinda no kubitaho ubu nyine ngiye gukomeza ntegereza umukunzi wanjye aze hano arumva nta yindi nkuru mba afite yishyushye izindi ko umwuka wera azajya dushoboza nzambatamo ikindi hari ibintu byinshi nshaka kubasubiza ariko ibyiza biracyaza rero imana ikomeze kwenda no kubitaho nabasize inshuro nyinshi hari nk'abantu batwifurije wedding anniversary harya buriya n'ubu nayo ni wedding anniversary itariki esheshatu z'ukwa cumi na kumwe ubwo tuzayiserebretinga ariko kristo aracyakomeje kuba mwiza kuri twe you guys turashima imana cyane yabaye nziza kuri twe murabibona yuko yatanze n'ubwenge bwo gukora amandazi murumva hari ukuntu imana itagize neza ntabwo nikanze nabitekereza ko isaha n'isaha uri buze hi guys ntibagire gukora subscribe like share and comment mukomeze mushyigikire tumaze kugera ku bantu benshi turi hafi kugira 500 ubwo rero n'ahandi tuzahagera n'aharenga 500 tuzahagera imana ikomeze rero kubarinda no kubitaho bye